Imigani ni ubwenge buba bubitse mu magambo. Imigani ni ubuvanganzo buboneka mu mico yose ndetse no mu bihugu byose. No mu Bayisiraheli rero bafite imigani. Ni mu gitabo cy'imigani dusanga muri Bibiliya. Imigani myinshi bivugwa yuko yahimbwe n'umwami Salomo. Baha ikaze rero tubane muri iki gitabo cy'imigani. Umwami Salomo yashakaga kwigisha abantu uburyo babaho neza no kugendera mu kuri. Yamenye ko ubutunzi cyangwa imbaraga zonyine bidahagije, ahubwo yabonye yuko ubwenge ari bwo buyobora umuntu bukamugeza ku buzima bwiza. Niyo mpamvu yakusanyije inyigisho nyinshi akazihimbamo imigani kugira ngo abantu bijye biborohera kubona izo nyigisho. Salomo yabwiye abantu ko kumenya ubwenge ari ugutinya Imana, ko gutinya Imana bisobanura kuyubaha, kuyiringira no gukurikira inzira yayo. Yavuze yuko umuntu utemera kugirwa inama cyangwa se utemera kunguka ubwenge aba ameze nk'umuntu ujya mu nzira mbi kandi atazi. Salomo kandi yashushanyije ubwenge nk'umugore uhagaze mu nzira ahamagara abantu ngo baze bunguke ubwenge, cyane cyane abakiri bato, ababwira ati nimuze mwige ubwenge kuko buzabarinda kandi bukabageza ku buzima bwiza. Ariko kandi anavuga yuko hari undi mugore nawe ushushanya ubupfapfa n'icyaha, nawe ari mu nzira ahamagara abantu ngo baze bajyane mu byishimo bishimishanye nawe, ariko amaherezo bikabageza ku rupfu. Niyo mpamvu umuntu aba agomba guhitamo hagati y'ubwenge cyangwa se gukurikira ubupfapfa. Ubwenge bufasha umuntu mu bintu byose yakenera mu buzima. Salomo avuga yuko umuntu w'umunyabwenge akunda kumva inama, akigira ku makosa ye kandi akirinda amagambo yihuse cyangwa se ibikorwa by'uburakari. Mu migani ya Salomo kandi yigisha abantu gukorana umwete. Avuga yuko abantu bakwiriye kwigira ku nshishi cyangwa se ku ntozi. Nubwo nta muyobozi ziba zifite, zirakora cyane zikiteganyiriza ibyo zizarya mu gihe kizaza. Umuntu ukunda ubunebwe aba umukene, naho ukora cyane agera ku byiza. Hari imigani myinshi ivuga ku magambo umuntu avuga. Amagambo meza ashobora kugukiza kuko ahumuriza abandi kandi akomora intimba z'abandi, ariko amagambo mabi ashobora gukomeretsa imitima y'abantu benshi no kugutera amakimbirane na bagenzi bawe. Niyo mpamvu umuntu w'umunyabwenge agomba gutekereza mbere yo kuvuga. Guceceka biruta kuvuga amahomvu. Salomo kandi avuga yuko Imana ikunda ubutabera, ikanga ikinyoma, uburiganya cyangwa se akarengane. Imana ikunda umuntu uvuga ukuri, ugira umutima w'ubutabera kandi ugafasha abakene ndetse n'abandi bababaye. Salomo kandi atanga inama ku buzima bw'umuryango. Avuga yuko umugabo n'umugore baba bagomba kubana mu rukundo badahemukirana. Salomo agaragaza ububi bw'ubusambanyi kuko busenya ubuzima bwa roho ndetse n'ubw'umubiri n'umuryango muri rusange. Hari kandi imigani ivuga ku kwigenzura ndetse no kugira imyitwarire myiza. Iyo migani rero itwigisha ingaruka mbi z'ishyari, ikatwigisha kwirinda ishyari, uburakari ndetse n'ubwibone. Ubwibone butuma umuntu agwa, ariko wicisha bugufi bigatuma Imana imukuza. Umuntu wiyubaha kandi akubaha abandi nawe arubahwa. Umuntu ufite ubwenge buke niwe ugira ishyari cyangwa se uburakari buhutiyeho. Mu migani kandi Salomo atanga avuga yuko umwami mwiza ategeka mu butabera, akarengera abakene kandi agahana inkozi z'ibibi. Iyo igihugu kiyobowe n'abantu b'inyangamugayo gitera imbere kandi kikagira amahoro, ariko igihugu iyo kiyobowe n'abagome n'abantu b'inkozi z'ibibi, igihugu kirahazaharira cyane. Iki gitabo kandi cy'imigani kigaragaza umugore w'ingirakamaro kandi w'umunyamurava. Ni umugore ugaragazwa n'ubwenge, ni umugore
ukora cyane, wita ku muryango we kandi akubaha n'Imana. Uyu mugore usanga umuryango we ndetse n'umufasha we bose bamwubaha kuko ibikorwa bye byiza byigaragaza bikagaragaza ubwenge bwe. Ngiyi imwe mu migani yahimbwe na Salomo igaragaza ubwenge bwe abantu benshi batangarira. Umwana witonda anezeza se, naho uw'igicucu agatera nyina agahinda. Umutungo w'umuhuguzanyo burya ntacyo umara, ariko ubutungane bukiza ingoyi y'urupfu. Uhoraho ntiyemera yuko intungane yicwa n'inzara, ahubwo yamagana umururumba w'abagiranabi. Ukuboko k'umunebwe kuramukenesha, naho k'umunyamwete kukamukiza. Uwizigamira mu mpeshyi aba ari umunyabwenge, naho usinzira imyaka yeze ni ikigoryi. Umugisha uranga umwete w'intungane, naho umunwa w'abanyabyaha uhisha urugomo. Intungane bahora bayibuka bakayirata, naho izina ry'abagiranabi rirazima. Nta muntu ukomezwa no kugira nabi, kandi imizi y'intungane ntizaremburwa. Umugore ushiritse ubute ni ikamba ry'umugabo we, ariko utagira isoni aba ari nk'imungu mu magufa ye. Ibitekerezo by'intungane biba biboneye, naho imigambi y'umugiranabi ikaba iy'ibinyoma. Amagambo y'abagiranabi ni imitego yica, ariko umunwa w'intabera niwo uzayirokora. Intungane imenya icyo amatungo yayo akeneye, ariko umutima w'umugiranabi uyagirira umwaga. Umugome ashaka umugabane ku byafatiwe mu mutego w'abagiranabi, nyamara imizi y'intungane niyo yeza imbuto. Ibyiza bihaza umuntu abikomora mu munwa we, kandi buri wese abona igihembo cy'ibyo yakoze. Umujinya w'umusazi awugaragariza aho ngaho, naho umunyabwenge arenza ku kababaro ke. Umunyakuri agaragaza ibiboneye, naho umunyabinyoma ashyigikira akarengane. Inzira y'ubutungane itanga ubuzima, naho iy'abagome iganisha ku rupfu. Uhana umunwa we aba arinze ubuzima bwe, naho usukagura amagambo azarohama. Intungane yanga ikinyoma, ariko umugiranabi aragayisha agateza isoni. Ubutungane burinda umunyamurava, ariko icyaha kigatera abagiranabi kurohama. Incungu y'ubuzima bw'umuntu ni umutungo we, ariko burya umukene ntacyo akangishwa. Umunyabwenge akora abanje gutekereza, naho umupfayongo akasasa ubusazi bwe. Gushyira mu gaciro bitera igikundiro, ariko inzira y'abagambanyi irabaruha. Uhinyura inama azayoba, naho ukurikiza amabwiriza azahembwa. Umutima unezezwa no kuronka icyo wifuzaga, abapfayongo bo baterwa ishozi no kureka ikibi. Intungane irarya igahaga, ariko inda y'abagiranabi ntigihaga. Umunwa w'igicucu ni indiri y'ubwirasi, naho uw'umunyabuhanga niwo umurinda. Ubuhanga bw'umuntu ujijutse ni ugushishoza inzira ye, ariko ubusazi bw'ibicucu buba mu binyoma byabo. Inzu y'abagome izasenywa, n'ihema ry'intabera rizashimangirwa. Ugira umujinya hafi akora amarorerwa, n'umunyamayeri ariyangisha. Usuzuguye mugenzi we aba acumuye, kandi hahirwa ugirira impuhwe abakene. Ese abagenda bakwirakwiza ikibi ntibaba bayoba? Abagamije icyiza bo barangwa n'ubudahemuka n'umurava. Umurimo wose ugira icyo wungura, ariko amazimwe akurura ubutindi. Indoro nziza inezeza umutima, inkuru nziza ikongera imbaraga. Uwanga gukosorwa aba yisuzuguye ubwe, naho uwemera gucyahwa yunguka ubwenge. Ibikorwa byawe biragize Uhoraho,
maze imigambi yawe izatungane. Umutima wikuza utera uhoraho ishozi, nta kabuza rwose uzahanwa. Uduke turimo ubutungane turuta inyungu nyinshi zirimo amahugu. Iminwa itaryarya itona ku mwami, abavuga ukuri arabakunda. Inzira y'intabera ni ukwirinda ikibi, witondera aho anyura akiza amagara ye. Hari inzira isa n'itunganiye umuntu, amaherezo ariko ikaba iganisha ku rupfu. Umuntu w'umugome akurura amahane, naho kamena amabanga agatanya inshuti. Utihutira kurakara aruta intwari, kandi umuntu witsinda aruta uganza umujyi. Akamanyu k'umugati ukakaye umuntu ariye mu mahoro karuta inzu yuzuye inyama ariko irimo amahane. Ikamba ry'abasaza ni abuzukuru babo, naho ibyishimo by'abana ni ba se. Imvugo inoze ntikwiranye n'igicucu, mwaswa amagambo y'ibinyoma ku gikomangoma. Umugiranabi ahora ashaka kwigomeka, ariko bazamwoherereza intumwa zikaze. Guhura n'ikirura bambuye ijyana biruta guhubirana n'igicucu cyasaze. Witura ineza inabi, ibyago ntibizava mu nzu ye. Mbese imari y'umupfayongo yamumarira iki? Nta nubwo yayigura ubuhanga, kuko nta bwenge aba agira. Inshuti ntihwema gukunda, kandi umuvandimwe avukira gutabara aho rukomeye. Umuntu w'igicucu yishingira abandi, akitangaho ingwate kuri mugenzi we. Ukunda amahane aba akunze icyaha, uwiterura aba ashaka kurimbuka. Ufite umutima wuzuye uburyarya nta hirwe agira, kandi ufite ururimi rubi agwa mu makuba. Umutima ukeye ukomeza ubuzima, naho umutima ushavuye wumisha amagufa. Umugiranabi yakira ruswa kugira ngo arenganye abanyamurava. Guca ibihano intungane ntabwo ari byiza, ariko noneho gukubita ibikomangoma byo birenze urugero. N'umusazi iyo yicecekeye bamwita umunyabuhanga, yafunga umunwa we bakamwita umunyabwenge. Ushaka kwitaza abandi abibonera impamvu, bamugira inama akarakara. Amagambo ava mu kanwa k'umuntu ni nk'amazi maremare, aba isoko y'ubuhanga akamera nk'umugezi utemba. Ntabwo ari byiza guca urubanza ubera umugome ukarenganya intungane. Amagambo y'inzimuzi aba asize umunyu, aragenda agashyiga ku nkingi z'umutima. Unebwa ku murimo we aba ava inda imwe n'usenya. Izina ry'Uhoraho ni nk'umunara ukomeye, intungane ihungiraho ikaba ikiza icyago. Ubwirasi bw'umutima bubanziriza kurimbuka, naho uzicisha bugufi niwe uzakuzwa. Icyo umuntu atanze kimuhesha inzira, kikamugeza imbere aho rukomeye. Burya ushoje urubanza aba asa n'uri butsinde, ariko umuburanyi we iyo yaje ahita amuhinyuza. Ubufindo bumara impaka, kandi bugakiranura ibikomerezwa. Uwashatse umugore aba yashyikiriye umukiro, kandi aba yaronse ubutoni k'Uhoraho. Umukene urangwa n'umurava aruta ufite ururimi rw'uburiganya akaba n'umupfayongo. Ahatari ubumenyi umwete ntacyo umara, kandi yihuse yabyaye igihumye. Ubusazi bw'umuntu nibwo bumuyobya, n'umutima we ukarakarira Uhoraho. Ubukire bukurura inshuti nyinshi, naho umukene atana n'inshuti ye. Utangwaho umugabo akabeshya azahanwa, kandi n'ubunza ibinyoma nawe ntazarokoka. Abavandimwe b'umukene bamwanga bose, none se inshuti zo nizo zizamugumaho? Kuba umukire ntibibereye umupfayongo, n'umugaragu nawe ntakwiriye gutegeka abatware. Uburake bw'umwami ni nk'imitonomo y'intare,
ariko ineza ye ikamera nk'ikime cyatonze ku byatsi. Umurage uva ku babyeyi n'inzu n'umutungo, naho umugore mwiza uzi ubwenge ni Imana imutanga. Ugiriye impuhwe umukene aba agurije Uhoraho, kandi iyo neza ye izayimwitura. Jya uhana umuhungu wawe bikiri mu maguru mashya, ariko ntukarakare kugeza aho kumwica. Jya wumva inama, wemere bakwigishe, bizatuma uhinduka umunyabuhanga. Umuntu yigira imigambi myinshi ku mutima, ariko icyo Uhoraho ashaka nicyo gikorwa. Icyo umuntu yifuza ku wundi si ubudahemuka, kandi umukene aruta umubeshyi. Gutinya Uhoraho bitanga ubuzima buzijuta, usinzire neza nta cyago kiguteye. Umuntu wirinda impaka arabishimirwa, ariko uwitwa umusazi wese burya arazishigukira. Intungane irangwa n'umurava, hahirwa abana izasiga. Ingero zitareshya n'iminzani ibeshya, byombi bitera Uhoraho ishozi. Ugutwi kumva n'ijisho rireba, byombi byaremwe n'Uhoraho. Hariho zahabu n'ibirezi byinshi, ariko icy'ingenzi cyane ni ururimi rwuje ubumenyi. Uvuma se na nyina, urumuri rwe ruzamuzimiraho mu ijoro ry'icuraburindi. Uhoraho niwe uyobora intambwe z'umuntu, we yakumva ate aho ava n'ahagana? Umwami uzi ubwenge atahura abagome, akabahana yihanukiriye. Ishema ry'abasore ni ubugangare bwabo, naho umutako w'abasaza n'imvi zabo. Ukunda amaraha azatinda ahara, ukunda divayi n'amavuta ntabwo azakira. Gutura mu gihugu cy'ubutayu biruta kubana n'umugore w'umushiha n'umunyamahane. Ukurikirana ubutungane n'ubwitonzi azaronka ubugingo, umukiro ndetse n'icyubahiro. Ufata ururimi rwe akabumba umunwa we, umutima we aba awurinze amakuba. Umunebwe azapfa yicuza, kuko amaboko ye yanga gukora. Nta buhanga, nta bwenge, nta n'inama y'umuntu yahangara Uhoraho. Umukire n'umukene bafite icyo bahuriyeho, bombi ni Uhoraho wabaremye. Uwicisha bugufi abisaruramo gutinya Uhoraho, ubukire, icyubahiro ndetse n'ubugingo. Umukire ategeka abakene, kandi rero uguza ahinduka umugaragu w'uwamugurije. Ubiba ubuhemu asarura ibyago, kandi azazwa cyane n'ingaruka z'ubugome bwe. Niwamagana umusekanyi, intonganya zizashira, imanza n'agasuzuguro bihoshe. Ukunda imitima iboneye akarangwa n'ineza ku munwa we, aba ari inshuti y'umwami. Amaso y'Uhoraho arenga ubumenyi, kandi agatahura amagambo y'abagambanyi. Umunebwe aravuga ngo hanze hari intare, ati ninsohoka irantsinda mu mayira. Akanwa k'umugore wundi ni nk'urwobo rurerure, Uhoraho yazinutswe azarugwamo. Ubusazi buba buziritse ku mutima w'umwana muto, ariko inkoni ihana ibumucaho. Ukandamiza umukene agezaho akamukuza, ariko uha umukire aba amukenesheje. Ntuzacudike n'umunyamujinya, kandi ntukagendane n'umuntu warakaye, utazava utora inzira ye, ubugingo bwawe bugafatirwa mu mutego. Ntukagenze nk'abimararira abandi bakabishingira mu myenda yabo. Ntuzi yuko uramutse ubuze icyo wishyura bagutwarana n'uburiri uryamyeho? Umutima wawe uzawukangurira inyigisho, n'amatwi yawe yatoze amagambo y'ubumenyi. Ntukange guhana umwana, numukubita akanyafu ntabwo azaba apfuye. Ninde uhora utaka? Ninde uhora yicuza ibyo yakoze? Ninde nyiri intonganya? Ninde nyiri maganya? Ninde nyiri inguma zitagira imvano?
ninde nyiri maso yatukuye n'iby'abarara inkera muri divayi bagahora bashaka inzoga z'amuki. Uramenye ntukarebe divayi, usanga ari inuku ibengerana mu nkongoro ikamanuka inzira imwe mu muhogo, ariko amaherezo yayo ikaryana nk'inzoka ikadomana nk'impiri. Nuba ikigwari amakuba yaje, ubutwari bwawe buzaba ari ntabwo. Umwanzi wawe nagwa ntukabyinire ku rukoma, natsigira umutima wawe ntukabyishimire, hato Uhoraho atazava ahabibona akakugaya maze akirengagiza uburakari yari yamugiriye. Banza ukiranuke n'imirimo y'agasozi, utunganye imirima yawe, hanyuma uzabone kubaka inzu yawe. Yewe naritegereje, ndatekereza, ndareba, maze nkuramo iyi nyigisho. Urasinzira gato ugahwekera ukipfumbata kugira ngo usinzire neza, nyamara ubwo ubukene n'ubutindi biba birekereje bikagutera nk'umujura w'ingufu. Ikuzo ry'Imana ni ukugira ibanga, nayo iry'abami ni ugucengera ibintu. Ntukibonekeze imbere y'umwami cyangwa ngo ufate icyicaro cy'abakomeye, kuko byaruta ko bakubwira ngo tambuka uze hano, aho kugusuzugura baguhagurutsa imbere y'ibikomangoma. Ijambo rivugiwe igihe ni nk'ikirezi cya zahabu gitakishijwe feza. Kutarambirwa bituma umuntu yigarurira umucamanza, kandi ururimi rucisha make ruvuna igufwa. Mbese ufite ubuki? Fataho buke uburye, naho nurya bwinshi uzaburuka. Uzajya uburanira mugenzi wawe, ariko wirinde kugira umenera ibanga, hato batazabimenya bakakunenga ugata agaciro. Nk'uko amafu yo mu mpeshyi ashimisha abasaruzi, ni nako intumwa y'indahemuka imeze. Koko rero isusurutsa umutima wa sebuja. Umunyabwenge abona icyago kije akihisha, naho injiji zo zikiyahuraho maze zikabizira. Icyuma gityazwa n'icyuma, n'umuntu anoza imyitwarire ya mugenzi we. Nk'uko amazi agaragaza ishusho y'uyarebamo, ni nako umutima w'umuntu uranga nyirawo. Uzajya umenya uko amatungo yawe ameze, wite ku mashyo yawe, kuko ubukire budahoraho iteka, ndetse n'ikamba ry'abami bihererekanywa ubuziraherezo. Ihene zawe zizakamwe cyane zigutunge, hamwe n'umuryango wawe n'abaja bawe. Wongera umutungo we yaka inyungu z'agakabyo abawurundira, undi uzagirira impuhwe abakene. Wica amatwi ngo atumva itegeko, n'isengesho rye riba riteye ishozi. Inzoga ihiye mujye muyiha uri burimbuke, divayi nayo muyihe ufite intimba, bityo azanywa yibagirwa amagorwa ye, yoye kwibuka umuruho we. Dore uko imyifatire y'umugore w'umusambanyi imeze: ararya akihanagura ku munwa, ubundi akavuga ati nta kibi nakoze. Hari ibintu bitatu bihindisha isi umushyitsi, hakaba na bine bidashobora kwihanganira. Nibi: umucakara wimye ingoma, umupfayongo warenzwe ibiryo, umugore usendwa akabona umugabo, n'umuja usubira mu kiryamo cya nyirabuja. Hari ibintu bine birusha ubuto ibindi ku isi, ariko bikaba inyaryenge mu zindi. Ni inoze zitagira imbaraga, ariko ku mpeshyi zigahunika ibizazitunga. N'imereryi nazo zitagira ingufu, ariko zigacukura indaro yazo mu rutare. Hari inzige zitagira umwami, ariko zikagendera ku murongo uboneye. Hari kandi umuserebanya bashobora gufatisha intoki, ariko ugatura mu ngoro z'ibwami. Hari ibindi bitatu bifite umubyimba unoze, hakaba n'ibindi bine birangwa n'ingendo nziza. Hari intare y'intwari mu nyamaswa, kandi iyi ntigira ikihunga kibaho. Hari rusake igenda ishinjagira cyangwa se ruhaya, hakaba n'umwami yashoreye ingabo ze. Igitabo cy'imigani
gisoza kivuga igisingizo cy'umugore w'umutima ko aba yizihiye umugabo we, ko aba agira ubutwari, ko aba agira ibakwe, ko aba yitonda kuvuga kandi akagira ubwitonzi, ko aba agira urugwiro. Mujye mumwegurira ibyavuye mu kuboko kwe kandi aratirwe mu ruhame ibyo yakoze. Reka nizere yuko hari inyigisho nyinshi wungukiye muri iki gitabo cy'imigani. Reka ngusabe gukora subscribe niba utarayikora. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.